Yesu ashimwe ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Amazina yanjye nitwa Pastor Placide. Ndi muri House of Healing. Ndashimira Imana ko ngiye kumakanya kujya gutuganira ijambo ry'Imana. Aho muri mu nce zitandukanye zose abari mu Rwanda yari hanze y'u Rwanda aho uri hose Imana iguhe umugisha ko wemeye gufungura iyi video. Ibyo byo byose hari impamvu Imana yemeye ko mbwiriza ijambo ry'Imana kandi hari n'impamvu yemeye ko ari wowe uri buze kumvira ijambo ry'Imana. Nushyira mu bikorwa icyo Imana igushakaho, nushyira mu bikorwa icyo ijambo ry'Imana rivuga, rizahindura byinshi ku buzima bwawe nk'uko nanjye hari byinshi ribuhindura ku buzima bwanjye. Ijambo ryo ravuga ngo uwigisha n'uwigishwa bajye bagabanira hagati. Hari ijambo ry'Imana rimanuka ribwira wowe ariko nanjye rimbwira, kuko uyu munsi wa none icyo Imana ishaka kuvugana nanjye nawe gishobora kuba tutarigeze tucyumva cyangwa se twaracyumvishije mu bundi buryo, ariko kidasobanuye nk'uko Imana yahisemo ko turi buze kugisobanura uyu munsi. Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Tugiye kuganira amagambo turi gusanga mu gitabo cya Matayo ni ibice bitanu, turahera ku murongo wa mbere. Amaze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo ati: hahirwa bakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Uwo ni Yesu Kristo umwami w'abantu. Igihe yari azamutse umusozi abantu bamaze kumwegera ngo bamaze kwicara na bamaze kwicara bavuga ngo hahirwa bakene bo mu mutima kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Tumaze kubona abantu benshi bakora ibyaha bakiranirwa ariko bakiringira ko ubuzima babayemo buzabatabara. Munyumve neza, bakora ibyaha bakiranirwa ariko bakiringira ko ubuzima barimo buzabatabara. Aha nshatse kuvuga iki? Yesu yigeze guhura n'umuntu w'umusore, uwo musore ngo arangije amubwira ngo mwami ni iki kintu nakora kugira ngo uzaragwe ubugingo bw'ijuru? Gajemo ngo ugende ugurishe ibyo utunze byose uyiha abakene uhanyuma uzunkurikire. Nuko uwo musore ngo yaga gukurikira Yesu kuko ngo yari afite ubutunzi bwinshi. None ngo Yesu avuga ijambo ririmo abantu barimo bayinterpreta nabi muri iki gihe, ngo aravuga ngo biragoye ko ubutunzi yinjira mu bwami bw'Imana ngo byakorohera ngo ingamiya kunyura mu mwenge w'urushinge. Hari abantu benshi rero bamaze kwiringira ko kuba ari abakene naho yaba ari umurozi, naho yaba ari umugome, naho yaba ari umugambanyi, akibwira ko azakizwa n'ubukene bwe. Ibyo ni ukwibeshya. Naho yaba ari umuntu waracuragura akibwira ko ngo kuko ari umukene bimuhesha agaciro mu maso y'Imana. Ariko ndagira ngo uyu munsi wa none ngo challenging nkubwira ngo agaciro ugaheshwa n'uwuriwe, ntabwo agaciro ugaheshwa n'uko ubaye. Agaciro kawe kava mu mutima wawe, agaciro ntabwo kava ku ruhu rwawe. Agaciro ntabwo kava mu bukene bwawe bw'umubiri, kava mu bukene bw'ijambo ry'Imana ukennye kumenya. Yavuze ngo hahirwa bakene mu mitima yabo. Ako kandi agira ngo abantu bakumve, ninde ukennye mu mutima? Ni umuntu ushaka ijambo ry'Imana yabatunze amafaranga yabatayafite. Mwumve neza, ntabwo ari ibyiciro by'ubudehe byo mu mubiri, ni ibyiciro by'ubudehe bwo mu mwuka. Hahirwa bakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Igihe cyose ukennye kumubiri umutima wawe udakennye kumenya Kristo, nta bwami bwo mu ijuru ufite. Nushaka ubutuye mu kigonyi, nushaka ubutuye muri cya gice cy'ingunguru nka Nyagakecuru udafite ubwami bw'Imana ntacyo ufite. Udashyenye kumenya Kristo ntacyo ufite. Icyo wagira umutunzi w'amafaranga atunze Kristo, awo nawe Imana iramwemera. Ntabwo Imana ifite ikipfa n'abatunze amafaranga, Imana ntabwo ifite ikipfa n'abafite badafite amafaranga. Iyo ntabwo ari isano. Isano y'Imana n'umuntu ni ukwizera Imana gusa. Yesu ntabwo icyubahiro. Ibi ndagira ngo bibwire abantu bakomeje kumva yuko ubuzima bubi bwerekeza umuntu mu ijuru ntaho bihuriye. Nta n'ubwo ubukire bwerekeza umuntu ikuzimu, ahubwo biterwa n'uwuri wowe. Uri mukene ki? Uri mukire ki? Ukize ute? Ukennye ute? Hari abakene tuzi bacuragura, tuzi abakene baraguza, tuzi abakene bagendana utuntu bapfunyitse ku ruhande, akaza kareba undi muntu bose ni abakene. Ariko ukiringira ko kuko uri umukene ibyo bizaguhesha ijuru, ibyo ni ukwibeshya, ibyo ni ubuyobe. Yesu ntahabwa icyubahiro. Hahirwa bakene mu mitima yabo. Kuravuga ngo hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa. Iri shavu Yesu avuga ntabwo ari ishavu ikururiye. Habaho igihe umuntu akora ikintu kibi, njya numva abantu bavuga ngo umuntu nakwanga ngo uzagere gutya, njyewe ibi bintu nzabivuga nongere mbisubiremo. Umuntu ashobora kukwanga ari we wikururiye icyangiro, nuko ari ikosa bakakwanga. Ariko Yesu yavuga ngo hahirwa abantu bazabanga babambura. Ntabwo ari kuguhora ibyaha byawe. Wowe niwe wakoze ikosa nyine urugiye muri gereza ufungwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo kuko ngo mpuye n'ibibazo, ibibazo wikururiye uzajye wemerewe unabyikorere. Niko bigenda. Hahirwa abashavura kuko ari bo bazahozwa. Ariko ni abashavuzwa no kumenya Kristo, ni abashavuzwa no gukorera Imana, ni abashavuzwa no gukora ibyiza. Ntabwo ari abashavuzwa n'ibyo bikururiye.
uyu munsi wa none uvuye hano uragira ryamye ukuye mu bwandu bwa gwenda bwa gakoko gatera sida biguteye ishavu ngo ubwo nawe urahiriba cyo nibyawe niwe wabyikuruye no guhitamo kwawe jambo ry'Imana ryo ngo nshyize imbere inzira ebyiri wowe urahitamo ifunganye cyangwa yagutse kuko ifunganye igana mu bugingo yagutse yandi icamo abantu benshi ngo arigana hehe kwirimbukira irimbukira rero ry'umunyabyaha ntago ritangira yapfuye niyakiriho uko nese yavuze ngo muri kiri mwisi nzaba kubira incuro ijana nibyo uzabona nyuma yese reka bivuge neza yavuze ngo ni Petro yavuze ngo twebwe abagukurikiye bizagenda bite avuga ngo mukiri mwisi nzaba kubira incuro ijana kandi muzabona n'ubugingo buhara n'umuntu ukurikira satani mukiri mwisi satani agukubira incuro ijana nyuma akaguha no kurimbuka kuko iby'ikuzimu bakopera ibyo mwijuru satani araguhondagura kugeza upfuye warangiza ukazabona n'irimbukiro rihoraho Yesu nashimwe umunsi ntabwo nabazaniye bya bintu bivuga ngo bazagutera batuturutse mu nzira imwe batatanire mu nzira zingahe zirindwi biterwa nawe Yesu nahabwa icyubahiro hanyuma kuko aribo bazahahirwa abagwaneza kuko aribo bazaragwa isi Yesu nashimwe umuntu ugwa neza nawe ubwe Imana imuremera abantu bamugwira neza umugwa nabi uko byagenda kose kiri mu mutima wawe nicyo usakaza mu bandi bantu iyo ufite umutima mubi abantu barawusensinga kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo tureme umuntu bibiri avuga ngo turi ya Imana yaduhumekeye mu mwuka w'ubugingo ihumekera mu mubiri turi uburyo bubiri turi uburyo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri umuntu ashaka gukurira ku mubiri ntakumenye ariko iyo umuntu agiye mu mwuka amenye neza iki kurimo niyo mpamvu uzaba uri indyarya ukisanga ntahagurutse umuntu akakuryarya utazi impamvu ni ukubera yuko iki kurimo n'ikimurimo birakorana Yesu nashimwe niba ushaka kubaho neza beraho abantu neza niba ushaka kuzishyurwa ibyiza kora ibyiza kuko ijambo ryo rivuga ngo kuko icyo umuntu abiba ari cyo asarwa ntabwo bishobora guhinduka ukubayeho ukuwadizayinize kubaho nibyo bizagenda n'iherezo ryawe nibyo bizagenda n'ibyo uzahura nabyo uko wumva ibintu nuko witwara nuko ubikemura nuko ushaka kubaho nibyo nyine uzabona hahirwa abagwa neza kuko aribo bazara gusa mwisi umuntu wese ugwa neza ntazigera abura umuntu umugwira neza mwisi umuntu ugira neza ntazigera abura umuntu ugira neza mwisi umuntu ugira nabi ntazabura umuntu umugirira nabi bitinde bitebuke ibyo ukora bizakugaruka bitinde bitebuke ineza yawe izagaruka bitinde bitebuke inabi yawe izagaruka biterwa no guhitamo kwawe uhisemo kuzagirwa neza gira neza kuko icyo umuntu abiba aricyo asarura Yesu nashimwe hahirwa abafite inzira n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa iyo ushaka gukiranuka naho waba utarabigeraho kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo imigambi y'umunyabyaha nicyo cyaha iyo ugambirira gukora ibyiza mu maso y'Imana naho waba utarabigeraho imara ikubara nk'umuntu mwiza hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazabihazwa hari abantu dutunze mu nsengero bavuga ngo niba Imana yaranyemenga korera Imana ndi umunyabyaha ubwo yemera abanyabyaha ni nabo bayikorera nguko ninjiye ngo niba si Imana nyikorera niba bivuga nkaba nkibikora biriya hari icyo bitwaye ubwo Imana yanyemeranye n'ibyanjye byose oya ubwo wowe rero udafite inzara n'inyota byo gukiranuka menye ko uzari gupfa udakiranutse naho waba ubwiriza inyenyeri zikikubita hasi zikubara naho waba utura amaturo menshi ntabwo bizagenda gute ntabwo uzigeze uhabwa gukiranuka kuko nta nzara nta n'inyota yabyo ufite umuntu wese ufite inzara ajya gushakisha ahabona icyo akeneye imana ihabwe icyubahiro nuko rero kuko aribo bazahazwa hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa amen Yesu nashimwe reka bonenze mereza ahangaha nimba ukeneye imbabazi tanga imbabazi niba ukeneye amafaranga tanga amafaranga niba ukeneye amahoro tanga amahoro niba ukeneye gukundwa tanga gukundwa ariko ikibazo twirirwa twishyuza abantu ngo ntibadukunda ntibatwitaho ariko wareba abantu twitayeho tukababura Imana yacu ntihabwa icyubahiro kuko icyo umuntu abiba aricyo asarura umunsi nagira nkubwire ngo kugira ngo ubuhiriwe ni ukumera nk'uko Imana ishaka ntabwo ari ukuboko wowe wumva ushaka ntabwo umuntu uhiriwe ari ufite akawunti irimo amafaranga menshi cyakora ashobora kuba mu bahiriwe unyumve neza ntabwo umuntu uhiriwe ari umuntu ukennye cyane cyakora ashobora kuba mu bahiriwe ntabwo ibyiciro by'ubudehe byaha ku isi
aribyo bitugenera ibyiciro by'ubudehe byo mu ijuru. Ibyiciro by'ubudehe byo mu ijuru biva mu mitekerereze n'imyanzuro dufata. Niba ukunda Imana nayo iragukunda. Kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo nkunda abankunda. Hari abantu nigeze kuvuga ijambo bashyira muri comment baravuga ngo Imana idukunda twese. Niyo yavuze ngo nkunda abankunda kandi abashakana umwete biwambona. Abampishakana mu bunebwe ntago bazambona. Icyo bisobanuye. Niba umuntu avuze ngo unyanga nkunda abankunda ndanga n'abanyanga. Eh no. Abanze witeka ntibabaho ntago bwizi n'umusomo bibiliya se. Imana igumugisha rero. Ahuri hose mu nce zitandukanye waba urimo zose niba ushaka kuba mu bahiriwe shaka icyo Imana ishaka wishaka ibyo wiyumvamo wikwibwira ko kuba uri umukene kuri ibi n'ibi sifite umugabo ndahirwa sifite umugore ndahirwa ndi umurwaye ndahirwa ndi umunyamibabaro ndahirwa hari igihe mibabaro ushobora kuba ari wowe wayikururiye ahubwo igihe Imana ibwire ngo Mana ndumpe guhirwa ndumpe kuba nk'uko ushaka ntitugashakira Imana mu myumvire yacu ahubwo dushakira Imana mu myumvire yayo twemere icyo Imana itubwira twe kubwira Imana ngo yemere ibyo tuyibwira abantu b'iki gihe basa nk'aho bashaka kubwira Imana ngo aho bigeze rero waratubwiye twananiwe kumva reka twe tukubwire ibyo dushaka nimba ufite ibyo ushaka kubwira Imana ubyibwire ubikorere kuzabijyaho ntabwo ari wowe uyobora Imana ahubwo Imana niyo igomba kuyobora ikakugeza aho yakuteganyirije kuba nutabikora nutagenda nk'uko Imana ishaka ntabwo izagukorera ibyo ushaka kuko Yesu yavuze ngo mubanze ijambo iby'Imana n'abantu abantu nibo babanza Imana ikaza gukoranya mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ngo ibindi bizaza hanyuma none se nimba ari wowe ubanza kuki ubwira Imana ngo nibanze hari abantu bavuga ngo bajya bafata ngo Bibiliya ngo kazirambika mu butayu ngo zagarwa kukubwiriza warukungu wampaye amafaranga ni wowe ubanza igakora hanyuma Imana iguha umugisha rero nari Pastor Placide ndagira ngo tuganire ijambo ry'Imana muri ubu buryo kuko hahirwa abumva iryo jambo barangiza bakaryumvira ngo kuko bazamera nk'umunyabwenge wubatse ku rutare iyo wumvise ijambo ry'Imana ukaryumva ukaryumvira ukarikomeza ijambo ry'Imana nawe rirahindukira rikagukomeza Imana yo mu ijuru guhumugisha Data ndagushimiye naguhimbaje kuri Imana nziza gushima umuntu n'imbabazi zawe ngushimiye kugira neza kwawe ndagushimiye kubwo umushiki wanjye kubwo umuvandimwe wanjye wamaze kumva ijambo ryawe yuko wakomereze mu buntu bwawe kandi Data mwiza reka wiyumvemo ibyo ushaka ko wumva ntibiyumvemo ibyo bashaka ko bumva kuko Data mwiza n'ukuri umwana wumvira umubyeyi niwe munyamahirwe ndagushimiye kumvise gusenga kwanjye kumeze kubakomeza no kubagura byose mbisabye Imana mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo amen.